Mbere ni icyapa kiburira, icya kabiri kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere, icya gatatu ni ubwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Urumva rero impamvu turimo kuganira ku byapa ni uko ibyapa nibyo biba biri ku nzira nyabagendwa, bigira gute? Bidufasha. Hanyuma hari inzira y'abanyamaguru. Inzira y'abanyamaguru nanjye baranyandikiye kubera kutabimenya. Hanyuma ni ryari ugomba kugenda muri ya nzira y'abanyamaguru mu gihe umuyobozi w'ikinyabiziga abona harimo umunyamaguru arimo kwambuka, yabigenza gute? Ni ryari? Ni ryari ushobora kugenda ubona umunyamaguru arimo aragenda? Ni igihe hagati yanjye nawe hakirimo metero 50. Urahagarara akabanza agatambuka. Urahagarara ukabanza ukareka umunyamaguru akagera gute? Agatambuka. Sibyo ngibyo ntabwo tubyumva ko ibaza. Urumva amategeko y'umuhanda, mu gihe cyose utayubahirije, ririya tegeko rizagenda ritugonga ryo kuba ibaze kuguca inote ya 400 wirukase ngo kubera ufite ibintu ugira gute? Ariko si ubwo Wikanga. 400 tuzayabonana? Eh, oya se. Ibyo 400 nabo badukakaje. Oya, ntabwo. Ariko nyine tugomba kubyubahiriza, kandi n'ubundi tugabwe tunabyubahiriza. Ariko nabo bajye babanza barebe neza ko bashaka kwandikira motari 400,000, aho ntaho yayakura rwose. Wa nawe Bakirengagije. Nawe uzirinda amakosa yo mu muhanda. Kwirinda amakosa, n'ubundi nta muntu wikururira ibibazo abireba, ariko 400,000 nabyo ni amafaranga menshi cyane pe. Eh, ni menshi. Amafaranga ni menshi. Guca 400,000 ni nko kuguca mu muhanda n'ubundi ugataha. Use bakwandika 400,000, ufite moto yagura 500, ukaba ukigiye kuyizana. We wumva byagenda gute noneho? Ngo Nka n'ubundi baguciye 400, ufite moto ya 500, wayizibukira bakayitwara, n'ubundi ubwo ugataha. Nese ikindi kintu wakora ni igiki? Nta motari yatunga 400,000 rwose. None se wowe ari ukwirukanka no guhagarara ntibaguce ayo 400, wabigenza ute? Ibyo n'ubundi ntabwo nta motari ijya yirukanka idafite ikibazo. Motari n'ubundi ashobora kwirukanka irimo n'ayo mande kugira ngo batayaka iyo moto. Nta muntu umumotari ujya wirukanka adafite ibibazo n'ubundi. Ubundi motari yirukanka ari uko ifite ibibazo. Keretse wenda Wowe ubyumva uterate? Numva kugira umumotari yiruke ari uko ashobora kuba wenda hari ibyangombwa atujuje. Naho umumotari nyawe, igihe yabonye umuyobozi amuhagaritse ubyemerewe, aba agomba guhagarara. Ariko iyo hari ibyangombwa atujuje, n'ubundi yiruka yirwanaho ahunga. Njye niko mbyumva. Okay, ni byiza cyane. Moto, iki cyapa kiravuga ngo iki? Ni ikihe cyapa kwanza? Ni icyapa kibuze. Kirabuza iki? Ubusikane. Kirabuza ko iriya modoka Kunyuranaho. Eh? Kirabuza ino modoka kunyura. Ngo kirabuza iki? Ngo kubisikana, nibyo? Ntihanyurwa. Ntihanyurwa aho ngaho, aha. Ntihanyurwa. Eh, muzehe, nibyo ngo ntabwo hanyurwa? Icyapa kiba kibuza, biba bibujijwe kunyuranaho. Okay, birabujijwe kunyurana. Ubundi kunyuranaho bikorerwa he? Kunyuranaho. Eh. Kunyuranaho bikorerwa he? Bikorerwa iburyo. Kunyuranaho bikorerwa iburyo. Muzehe, kunyuranaho bikorerwa he? Bikorerwa kunyuranaho. Eh, reka umusaza atubwire. Kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Kunyuranaho bikorerwa ibumoso, nibyo ra? Ni ryari bikorerwa iburyo aho? Okay, ni ryari? Oh, kunyuranaho bikorerwa ibumoso, sibyo? Ese noneho kunyuranaho nta gihe bikorerwa iburyo? Birashoboka. Bishoboka ryari rero? Bishoboka ryari? Bishoboka iyo Kandi habaye mujya mubikora? Bishoboka nk'iyo baduhaye kunyura mu cyerekezo kimwe. Uburenganzira. Aha muze, urumva kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Ni ryari ushobora noneho kunyura ku kinyabiziga ubikoreye iburyo? Kubikorera iburyo, iyo ugiye guhindura icyerekezo. Iyo ugiye Ni Eh? igihe ubifitiye ububasha. Ari hari umuntu kunyuranaho ni ryari bikorerwa iburyo? Ikinyabiziga kikweretse ko kigiye gukatira ibumoso. Mu gihe ikinyabiziga kikweretse ko kigiye gukatira Ibumoso. Okay, arabikoze cyane. Ni ukuvuga ngo kunyuranaho bikorerwa ibumoso, ariko igihe ikinyabiziga kikweretse ko kigiye kujya ibumoso wari ugikurikiye, uhita ukinyuriraho hehe? Iburyo. Si tujya tubikora se? Kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Hari igihe ikinyabiziga kikwereka ko kigiye kujya ibumoso, noneho wowe ugahita ukinyuriraho hehe? Iburyo. Sibyo? Noneho ikinyabiziga kiri imbere yawe, sibyo? Kirangije kihagarara gifashe feri bitunguranye, urangije urakigonga, sibyo? Ninde aho ngaho uri mu makosa? Uri mu makosa ni ufashe feri bitunganye, kuko aba agufunganye. Ninde uri mu makosa? Ariko bimeze, uri mu makosa ni ugonze cya kinyabiziga gihagaze, kuko ntabwo yashyizemo intera yagenwe hagati ye n'ikindi kinyabiziga. Kubera iki uri inyuma ari ukoze amakosa? Kubera ko nta mwanya uhagije yasize hagati y'ikinyabiziga cye n'icyo ngicyo n'ikimuri. Nabyumvise. Gusa ntabwo ndimo kubyemera aho hantu. Banza umusobanurire. None se naba aretse ataransobanurira iyi muri embouteillage, ese ziriya ntuza zirakurikizwa? Ziriya metero muri embouteillage zirakurikizwa? None se iyo agufunganye uri inyuma ye, ntukozaho? Reka twumve uyu nguyu niwe uheruka Nta kubyiga. metero bavuze, bavuga umwanya uhagije. Bavuze ko ari umwanya, bavuze ko tugomba gusigamo umwanya uhagije imbere y'ikinyabiziga kiri imbere yawe. Rero iyo umugonze ari imbere yawe, uba uri mu makosa. Ugomba gusigamo intera byibura ya metero nk'ebyiri, kugira ngo naza gufata feri uri imbere, ikinyabiziga kimutunguye mbere, nawe uze kubona ukuntu uza kuzifata, umuze kuza kumugonga. Okay, murumva ko impamvu tugomba kumenya amategeko y'umuhanda ni ukugira ngo nidusanga abarimo baratezanya impagarara, tubasobanurire ibijyanye n'amategeko y'iki y'umuhanda. Hari igihe tuba Hari ahantu ntaremera. Ni uko ngo iyo embouteillage yabaye, twese tuba twishe amategeko ubwo mu muhanda. Oya, urumva ni ka yihariye iyo turi muri embouteillage tugomba kwigengesera. Musobanurire. Kwa kundi uba ubona weho ubonamo imodoka imwe iri muri metero, harimo metero mo hagati, wowe ukabasha kuba wanyuramo ugahagararamo hagati. Wa munyamodoka aba yasizemo metero kugira ngo ataza kwica ya mategeko, bataza kuza gutsimbura uw'imbere yaranga cyangwa uw'inyuma akaza kumukozaho. Niyo ya nzira ubona abamotari babona rero, bagacamo bakagenda. Wabyumvise mota. Hanyuma urabona uno umuntu utwaye ipikipiki ayishoreye, sibyo? Uyu muntu ari mu muhanda afatwa nk'iki? Afatwa nk'umunyamaguru. Afatwa nk'umunyamaguru, aha. Afatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Okay, afatwa nk'umuyobozi w'iki, ariko yubahiriza ayahe mategeko noneho? Yubahiriza amategeko agenga abanyamaguru. Yubahiriza amategeko agenga Abanyamaguru. Hari igihe usanga utwaye ipikipiki ari mu muhanda kandi arimo arabangamira abanyamaguru cyangwa se abangamira abayobozi b'ibinyabiziga. Murumva ko umuntu watobokesheje ipine ku ipikipiki afatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, ariko akubahiriza amategeko agenga abanyamaguru. Abanyamaguru, sibyo? Okay, tugeze noneho ahantu hari ibimenyetso bimurika. Iri tara ritubwira iki? Iryo tara ritubwira ko mu gihe hajemo iryo bara ry'umutuku utemerewe kuba watambuka, warengaho mu gihe rikigaragara ko ari umutuku. Wemerewe guhagarara mu gihe riviriyemo, riguha uburenganzira bw'uko wagenda. Okay, noneho iri tara ryo?